Bimwe mu bikomeje kuvugwa na benshi hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ni ibijyanye n'ibihembo abarimo Papa Sava ndetse n'abamenya begukanye muri Mashariki Films Festival yasojwe kuwa 29 Ugushyingo 2025. Nyuma y'icyumweru ibirori bya Mashariki Films Festival biri kubera i Kigali, byashizweho akadomo abakinnyi ba filime mu Rwanda no hanze yarwo bahabwa ibihembo bitandukanye. Ni ibirori byatangiye kuwa 22 Ugushyingo 2025 bisozwa kuwa 29 Ugushyingo muri Kigali Serena Hotel. Byatangiwemo ibihembo bitandukanye ku bakinnyi ba filime cyangwa abandi bafite aho bahuriye na sinema bitwaye neza kurusha bagenzi babo mu Rwanda no hanze yarwo. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi Umutoni Sandrine wari uri mu bitabiriye yashimiye abagira uruhare bose mu guteza imbere sinema, abasaba gukomeza gukotana. Ati abahanzi abandika filime mwese turabashimiye cyane, ni ukubera mwebwe kuba turi hano. Turashaka kubasaba gukomeza gukora cyane, mukomeze mukotane. Turishimira akazi mukora, turifuza ko ibi bihembo byatera imbaraga ibiseruka bizaza. Yongeye hati icyo navuga filime irenze kwishimisha ahubwo ifasha mu guhanga urwibutso n'umwihariko ndetse irihariye mu gufasha mu kuzamura ubukungu. Niyo mpamvu guverinoma y'u Rwanda iri gushora imari mu buhanzi. Yashishikarije abantu bikorera gutera inkunga uruganda rwa sinema ndetse n'imyidagaduro muri rusange. Umuyobozi mukuru wa Mashariki African Films Festival Trésor Senga yavuze ko intego bafite ari imwe gusa, ari ukuzamura sinema nyarwanda. Ati icyo tugamije ni ukuzamura sinema nyarwanda cyangwa nyafurika kugira ngo abakora sinema bavuge inkuru zabo. Uyu muyoboro washizwemo mu kuzamura abakora sinema. Uyu mwaka twari dufite abashyitsi barenga 2,000 baturutse hirya no hino. Yanavuze ko kandi kuri iyi nshuro bagize amahirwe yo kongera gukora icyo bise Masharket. Iri akaba ari isoko ryo muri Mashariki rigamije gufasha abantu bakora filime n'abazigurisha. Uyu mwaka kandi muri Mashariki bongeye ku nshuro ya kabiri kugaragaza icyiciro cyiswe Iziwacu category cy'abakora filime bo mu Rwanda gusa. Senga yavuze ko yishimiye kuba uyu mwaka barabashije kujya mu ntara zitandukanye bari kumwe n'abakinnyi ba filime basuhuza abakunzi babo bakanasabana. Nk'uko twabigarutseho kandi hari abakinnyi begukanye ibihembo bikomeye ndetse bari kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga. Bamwe mu batwaye ibi bihembo harimo uwitwa Benimana Ramadhan wamamaye nka Bamenye, wegukanye igihembo cya People's Choice Award nyuma yo gutorwa cyane akabona amajwi arenga 80,000. Mu ijambo rye ubwo yahabwaga umwanya yavuze ko hari abantu bagiye bamufasha ashimira cyane, avugamo umuyobozi mukuru wa Mashariki African Films Festival Trésor Senga, Clapton Kibonke, Papa Sava Kraman, Aprineri Ingabire, Neri Misago washinze Zacu Entertainment, umuryango we ndetse na Nyambo. Ati ndashimira abantu bose. Hari umuntu twahuye nijoro arambwira ngo none se ko bafashe imodoka ya miliyoni 13 z'amafaranga y'u Rwanda, wowe bajya kugutora bakageza kuri miliyoni 16 z'amafaranga y'u Rwanda na Ketchup bakamutora bakagera muri miliyoni zirenga 10. Nge byari kumbabaza iyo umuntu atwara iyi modoka yaratowe kuri miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Ndifuza ko mu mwaka utaha twaba duhatanira imodoka zirenga miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda ndetse n'umufana akadutora kuko kugira abafana batadutora. Mukayizere Jean ukoresha izina rya Ketchup bahize abandi mu kugira amajwi menshi akegukana imodoka yavuze ko atabona amagambo menshi iyo kuvuga
ashimira umugabo we Jean-Luc Mutabazi ati biragoye kubona ibintu byinshi navuga ariko ntabwo nava hano ntashimiye umugabo wanjye, ntabwo ajya ambangamira mu kazi kanjye ko gutunganya filime no kuzikina. Kuva n'abana nawe ntabwo yigeze ambangamira mu bijyanye na sinema. Nubwo kandi bamenya na Ketchup aribo batsindiye imodoka, hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ntabwo babyumvishe kimwe, dore ko hari n'abari kuvuga ko aba batsindiye izi modoka nyine bitoye ahubwo batatowe n'abafana babo. Ku rundi ruhande kandi hari abavuga ko ibi birori byateguwe nabi, dore ko nk'uwitwa Clapton Kibonke yabuze aho yicara ubundi agasohoka. Nyuma yo kumva impaka ziri hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, nanjye nasigaye nibaza nti ubundi ninde wari ukwiye gutwara kiriya gihembo cyangwa se ziriya modoka muri rusange. Ibi nawe niba ubyibaza duhurire muri comment utubwire ubundi wowe ubona ari nde wari ukwiye gutwara kiriya gihembo nyamukuru. Hagati aho ngaho njye mbaye mashimiye, amazina yanjye nk'ibisanzwe nitwa Journaliste Thierry. Mukomeze mugire byiza, turabakunda cyane, Imana ibarinde. Hasta la vista.